henga aka kanya nicare fata ikaramu nandike kuri uyu mwari w'i Rwagasabo Angel. Njye murasingiza uwakwibarutse akagusimbiza neza ngo udate ubudasa n'uko uteye none. Oh my God, dore ubwiza bwisobanuye, sura idasobetse amaganya, impamo y'Imana njye nagukwa n'amagana. Bwiza bw'Imana ese wiriweho, ibaza ibitenganzo kuririmba, ariko uzi ko waneye guhogoza, maze ukandinda guhogora, ngasiga byose ngo nkubone, gira urwo nkukunda nduratiye abandi, barubone rwose sinakubeshya, nawe ndabizi ntiwambeshye, muri uru rukundo sinibeshye, nawe kandi ntiwibeshye, n'Imana ubwayo ntiyibeshye. Mbega iseko mba nkwambuye. Angel, marayika, hari igihe narose ngo nkubuze, ndeba hirya ndakubura, ndeba hino ndakubura, mpita mbura byose, mbura urukundo, mbura amahoro, yewe mbura n'inganzo. Nyiri muri ibyo ndakanguka, mbona indura uruhande ndanezerwa, ngumisha umutima mu mwanya urimo, n'uwanjye urahari aka kanya undimo muri njye nanjye nkurimo, ngaho ganza iteka ugume muri njye. Rudatetereza urudatererana imarirwa kurusha ku rugamba, nkaba rutetereza umubisha urugamba rusabikanya amakuza. Gerard Inganzo.